Yesu Kristo turagushima wowe utajya uhinduka, wowe utajya uhinduka turagushimye, wowe utajya uhinduka turaguhimbaje. Icyo wavuze ku buzima bwacu, icyo wavuze ku mibereho yacu, icyo wavuze muri twebwe, ndagushima kutajya ugihindura, ndagushima Nyiringabo, ndagushima Data gitare cyanjye. Twebwe abana b'abantu tujya tuvuga ibintu tukabihindura, tujya dusezeranya abantu tukabihindura, tujya duhiga imihigo tugahindura, yewe tujya twemerera, ushobora no kwemerera umuntu ikintu yagukosereza ukisubira, ariko uri Imana itisubiraho, uri Imana itagihinduka, uri Imana itagihindura ijambo yavuze, uri Imana itivuguruza, uri Imana ivuga bikaba, uri Imana ivuga bigakomera, uri Imana itegeka ibyo wategetse bikasohora. Mana turagushima igitondo nk'iki, wowe utajya uhinduka turagushimye, wowe utareba nk'abantu turagushimye, wowe udatekereza nk'abantu turagushimye, wowe udakora nkanjye ndagushimye, ndagushimye papa, ndagushimye Nyiringabo, ndagushima igitondo nk'iki, ndagushima kuri Imana, ndagushima kuri byose, ndagushima Nyiringabo, ndagushima Mana ishobora byose. Igitondo mwami turagushimye mwami, ko tubyutse duhumeka umwuka w'abazima. Oh haleluya, wowe wavuze ngo ntihabeho umucyo ubaho, wowe wavuze ngo ntihabeho amanywa abaho, wowe wavuze ngo ntihabeho igitondo kibaho, wowe wavuze ngo ntihabeho ijoro ribaho. Ibyo byose mwami ubiturindiramo, turagushimye mwami, turagushimye ko waturinze mu ijoro ukaba utubyukije muri iki gitondo mwami. Ni ukuri Mana, nta kintu na kimwe twabasha gukora kugira ngo tubashe kwibyutsa atari imbaraga zawe, atari ubuntu bwawe, atari ubushake bwawe, atari ineza yawe mwami. Iki gitondo ndagushimye mwami, ndagushimye ko bw'imirimo n'ibitangaza, ndagushima ko bw'uyu munsi w'umugisha, ndagushima ko bw'iki gitondo twinjijemo, ndagushima ko bw'aya mahirwe duhaye, ndagushima Nyiringabo, ndagushima Mana ishobora byose, ndagushima papa. Oh haleluya, uri gushimwa mwami, nta rindi turo dufite, nta kindi kintu dufite cy'agaciro twaguha uretse kuvuga ngo warakoze Mana, uretse kuvuga ngo urakoze papa, urakoze mwami, urakoze kubw'ibintu n'ibitangaza, urakoze kubw'iki gitondo cy'umugisha, urakoze kubw'iki gitondo cy'umunezero, urakoze mwami kubw'amahoro duhaye, kubw'umunezero duhaye. Oh haleluya, izina ryawe nirishimwe, izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Nyemerera iki gitondo mwami, nyemerera muri iki gitondo imitima yacu yahagukira kugushima, imitima yacu yahagukira kukuramya, imitima yacu icishwe bugufi no kumva ijambo ryawe, imitima yacu icishwe bugufi no kumva icyo watuvuzeho, imitima yacu icishwe bugufi no gutekereza ku rukundo dukunda, urukundo rutagira akagero, urukundo rutagereranywa, urukundo rutagira ikizinga. Yo haleluya, ndagushimye mwami, ndagushimye gitare cyanjye, ndagushimye kubw'abavandimwe banjye turi kumwe hano, ndagushima Nyiringabo ko wadutoranyije mu magana menshi y'abanyabyaha ukadukura mu ivata, aho wasanze twigaragura mu ivata ukadukuramo mwami. Nta wundi wari kudukuramo, nta wundi wari kuduha agakiza, nta wundi wari kutugirira neza, nta wundi wari kutwitangira, nta wundi wari gutanga igitambo ku buzima bwacu, nta wundi wari kumena amaraso, nta wundi wari kugira icyo akora kugira ngo turokoke, nta wundi wari kugira icyo akora kugira ngo tubeho, nta wundi wari kuvuga ijambo ryaduhindura, nta wundi wari kuvuga ijambo ryaturokora, nta wundi, nta wundi, nta wundi atari wowe Yesu. Ndagushimye mwami, ndagushimye Data, nyemerera iki gitondo mwami ubuzima bwacu bugukoreho. Twabonye neza ko hari abakubyigiye mu kivunge ariko ubuzima bwaho butahindutse, nyemerera natwe iki gitondo mwami tugukoreho mwami, dukore kuri Yesu, tugukoreho mwami, dukore ku bishura byawe. Igitondo nk'iki tugukoreho, ubuzima bwacu bugukoreho, abana bacu bagukoreho, imiryango yacu igukoreho, inshuti zacu zigukoreho mwami. Nyemerera tugukoreho mwami, tugukoreho Data, tugukoreho Nyiringabo, tugukoreho Mana. Oh haleluya, uwagukozeho ntasubira inyuma, uwagukozeho ntataho ko yaje, uwagukozeho
hacika intege. Nyemerera mwami tugukoreho kuko twarakubonye ko hari igihe kenshi tukubyiga, tukakubyiga ariko tugasambana, tukakubyiga ariko tukiba, tukakubyiga ariko tugakora ibyangwa n'amaso yawe. Ariko nyemerera iki gitondo mwami, nyemerera tugukoreho mwami, tugukoreho ubuzima bwacu buhinduke, tugukoreho imitima yacu ihinduke, tugukoreho mwami nyiringabo, agakiza kagwire muri twe, tugukoreho indwara zikire, tugukoreho imibereho ihinduke, tugukoreho ubuzima buhinduke, tugukoreho mwami. Turakeneye kugukoraho igitondo nk'iki mwami, twambike imbaraga zo kugukoraho, twambike imbaraga zo kugukoraho, twambike imbaraga zo kugukoraho. Oh haleluya, urakoze mwami, urakoze nyiringabo, uko ari wowe wenyine ufite ijambo ryawe nyuma ku buzima bwacu, uko ari wowe twakoraho tugahinduka, uko ari wowe twakoraho tukuzura umunezero, uko ari wowe twakoraho imitwaro ya leta iriho ikatuvaho, uko ari wowe twakoraho ubuzima bwacu bugahinduka. Ni wowe wenyine dukeneye mwami, turagukeneye Yesu, turagukeneye igitondo nk'iki, turagukeneye kuri iki gicaniro, dukeneye imbaraga zawe, dukeneye ijambo ryawe, dukeneye amahoro yawe, turagukeneye mwami, dukeneye umunezero wawe, dukeneye ibyishimo byawe mana. Igitondo nk'iki tugenderere mwami, tugenderere mwami, ugenderere ababyeyi, ugenderere abapapa, ugenderere urubyiruko, ugenderere buri mwe wese mwami nyiringabo. Yo haleluya, uko utugenderera mwami, ntiwibagirwe imiryango yacu, ntiwibagirwe aho dusengera, ntiwibagirwe mwami abayobozi bacu, ntiwibagirwe ibihugu dutuyemo. Uko utugenderera mwami, ugenderera ubwoko bwawe ma. Turagushimye data, turagushimye nyaguhora ku ngoma. Reka icyubahiro n'ikuzo bikomeze kuba ibyawe none n'iteka ryose. Amen, amen. Shalom, shalom. Turakwakiriye mama Adrienne, utugezeho icyo Imana yagushize ku mutima iki gitondo. Amen, shalom. Amen, shalom, mwese ab'umugisha Joseline, namwe mwese turi kumwe, Imana ishimwe kubw'iki gitondo, Imana ihimbazwe kandi kubw'ahangaha duteraniye, yahisemo, yaduhitiyemo kugira ngo tujye dusenga kandi dusangire ijambo ry'Imana. Nshimira Imana kandi ko nanjye Imana yavuze yampisemo kugira ngo ari njyewe uba ugabura babonye ko turi abo kwizerwa akadufasha akaduha uyu mwanya. Imana ishimwe, Imana ihimbazwe. Tugiye gusangira ijambo ry'Imana riri mu gitabo cya Yoshuwa, turasoma ibice byaho ni 8, turasoma umurongo waho wa 18 n'uwa 19, twongere dusome uwa 26. Yoshuwa ibice 8, 18, 19, 26. Tuvume mu izina rya Yesu. Avuga ngo Uwiteka abwira Yoshuwa ati tunga kuri Ayi icumu ryawe kuko ngiye kuyikugabiza. Yoshuwa atunga kuri Ayi icumu yari afite mu ntoki, arambuye ukuboko kwe, abari mu gico babyuka aho bari bari, birukanka binjira mu mudugudu barawutsinda, bahita bawutwika. 26. Yoshuwa ntiyagarura ukuboko yatungishije icumu kugeza ubwo yamaze kurimbura aba Ayi bose. Amen. Umutwe w'amagambo twiga ngo icumu icyari imbere y'Abisiraheli ubwo bambukaga bajya mu gihugu cy'amasezerano. Mu by'ukuri bahahingutse ko nk'ubusanzwe Yoshuwa yatumaga abatasi kugira ngo bamenye inzira bagiye gucamo, uko hifashe abaho, uko bimeze. Hanyuma atuma abatasi batata umudugudu. Bamaze kuwutata basanga ntabwo ari umudugudu ukomeye, baramubwira batabaho, barasuzuguritse, ni abantu baciriritse, n'ingabo ni nkeya. Baramubwira bati ntuwirirwe
gutanga ingabo nyinshi. Uriya mudugudu rwose ni umudugudu utari budusaba imbaraga, ariko ntibari bazi ikibazo bifitemo muri bo, kuko hari mu gihe batsindaga Yeriko, iby'Imana yari yababwiye hari wari wakoze ku byashinganwe, kuko Yoshuwa yumvira abatasi yohereza abantu bakeya. Bageze kuri Ayi barabakubita ngo Abisirayeli babaha ibitugu, baha abanzi babo ibitugu. Byumvikane ko baneshejwe, batsindiwe kuri uwo mudugudu mutoya cyane usuzuguritse. Natwe hari ubwo ubona akantu ukabona ni akantu gatoya karasuzuguritse, ariko utazi ko kagutsinda, utazi ikibazo wenda cyakozwe haba mu muryango, haba he, utazi ibirimo bikorerwamo. Hari ukuntu no mu rugo iwacu n'abana bashobora gukora ibyaha ntumenye ko babikoze, ukahora ubona abana bawe ni beza, ubundi kugira ngo umubyeyi abone ko umwana we wenda yakoze icyaha ni gake, nubwo abantu bamukuregera ntubyumva, kubera ukuntu aba wenda yakwishushanyijeho. Abisirayeli rero batsindiwe aho hantu cyane. Hanyuma Yoshuwa ararira, arataka aririra Imana. Imana iramubwira ngo byuka aho ngaho uri, wikomeza kurambara rurira. Imuha sitarateji y'urugamba, iramubwira ngo utunge icumu kuri Ayi, gusa utunge icumu kuri Ayi. Haleluya! Reka muri iki gitondo hari ibintu bimwe waretse gusengera rwose kubera ko watsinzwe, wenda ukavuga uti narashoye ndahomba, ibi sinzongera no kubijyamo, sinzongera no kubisengera, byararangiye. Ni urugero ruto nanze. Cyangwa ukaba waragiye kwivuza ukavuga uti iyi ndwara aho nayivurije byaranze, sinzongera kuyisengera, sinzongera no kujya kwa muganga. Naradepoje, maze igihe kinini natanze dosiye nyitanga aha n'aha, ntabwo nigeze mbona akazi, ibyo narabirambitse, byararangiye, ibyo si ibyanjye. N'Abisirayeli bari barambaraye, barambitse, bibaza ikibaye. Ariko reka nkubwire mwene data, uko Imana yahaye Yoshuwa sitarateji ikamubwira ngo tunga icumu kuri Ayi, ongera kandi utunga icumu kuri Ayi. Haleluya! Senga, haleluya! Senga Imana, nturambirwe, ntutuze, nubwo hari ibyangiritse ubona byashwanyikiye imbere yawe, ukabona byarabaye umuyonga, ariko tunga icumu kuri Ayi, ongera usenge, sengera icyo kibazo cyawe. Haleluya! Ijambo ry'Imana rero ryatubwiye ngo Yoshuwa ku murongo waho 19 ngo agitunga icumu kuri Ayi hari icyabaye, agisenga hari icyabaye. Reka iki gitondo ubwo urimo usenga hagira ikiba. Haleluya! Ijambo ry'Imana riratubwira ngo abari mu gicu ngo bose bahagurukiye rimwe. Iyi ni ibitangaza kubona abari mu gicu. Yoshuwa sinzi ko bamubonaga, ariko yakoze iki kintu cyo gutunga icumu gusa, ngo bari mu gicu, imbaraga z'umwuka wera zirakora, zikora ibitangaza, ngo barahagurutse. Haleluya! Bahagurukiye rimwe. Yesu ashimwe cyane. Tunga icumu kuri Ayi, Imana irakurwanirira, irohereza ingabo. Haleluya! Ayi itsindwe imbere yawe mu izina rya Yesu. Haleluya! Hari umuririmbyi nakunze ujya uvuga ngo imbere yawe hari ingabo, ngo hari ingabo nyinshi. Mana, kuririmba ni ibitangaza. Hari ingabo nyinshi ngo zishinzwe kukurwanirira, zoherejwe n'Uwiteka Imana Nyiringabo. Haleluya! Imana yacu ihimbazwe. Yatunze icumu gusa kuri Ayi, ibitangaza biraba. Ingabo zirahaguruka, zinjira muri wa mudugudu, zinjiramo, zirawutsinda. Haleluya! Imana yacu ihimbazwe. Imana ikoherereza ingabo muri iki gitondo, ugitunga icumu kuri Ayi. Ntabwo nzi Ayi iri imbere yawe. Ayi ni umudugudu rwose udakanganye, ariko utuma utinjira mu masezerano. Ni umudugudu usuzuguritse, ariko uratuma utinjira mu byasezeranijwe. Urabona ari akantu gato, ariko tunga icumu kuri Ayi. Imana ikoherereza ingabo, itsinde Ayi mu izina rya Yesu. Muri iki gitondo hari icyabaye. Yatunze icumu, abari mu gico barahaguruka. Ariko ku murongo wa 26 twasomye byatubwiye ngo yakomeje gutunga icumu kugeza Ayi
itsinzwe. Ntago yarambiwe. Ku murongo wa 26 niko hatubwiye ngo Yoshuwa ntiyagarura ukuboko. Haleluya! Ntabwo yigeze agarura ukuboko, ntiyigeze arambirwa, yakomeje atunze. Sinzi amasaha byamufashe, bene data, ntabwo nzi amasaha, ariko gukomeza utunze icumu, akaboko karambuye, harimo umunaniro, harimo kuruha rwose, birumvikana, ariko yakomeje atunzeyo ukuboko, ntiyakugarura, akomeza atunzeyo kwa kuboko yaratungishije icumu kugeza ubwo yamaze kurimbura Abayi bose. Haleluya! Komeza utunge icumu kuri komeza utunge uko kuboko kwawe, komeza ukurambure, komeza usenge, komeza ubyuke muri nibature, komeza usenge amanywa, komeza usenge ibigoroba. Haleluya! Ijambo ry'Imana riratubwira ngo Daniyeli ubwo bari bagambiriye, bavuze bati nta yindi mana izasengwa, nta wundi muntu uzagira icyo asabwa keretse umwami wenyine, niwe tuzasaba ibintu byose, niwe tuzasenga mu minsi 30, niwe wenyine. Bateraho kashe, biremerwa. Ariko ijambo ry'Imana arambwira ngo Daniyeli agiwe, yumvise ayo makuru, agiwe, afungura amadirishya yerekeye Yerusalemu, akomeza gusenga ngo nk'uko yari asanzwe asenga, niko yari asanzwe abikora, asenga 3 ku munsi. Arakomeza arasenga kugeza ubwo amakuru yamenyekaniye, ariko yakomeje asenga. Haleluya! Imana yacu ishimwe. Komeza usenge, wirambirwa, wibivamo, wicika intege, wivuga ngo cyaranze, wivuga ngo kimaze imyaka, wivuga ngo reka, wibivuga. Wowe tunga icumu, wirambirwa. Niba akaboko kawe kari kamaze kunanirwa, ongera kandi kugeza ubwo iri imbere yawe izarimbuka, izariduka, izavaho, winjire mu gihugu, mu byo wasezeranije. Imana yacu ishimwe cyane. Reka dusenge Imana. Ufite ikibazo uyu munsi ubona umaze iminsi ubona cyaregeze kagarara mu buzima bwawe, kandi si kinini, ni gitoya, ubirebye n'amaso ubona ari bito, ariko si bito mu mwuka, cyakurimbura, cyarimbura, cyabamaraho. Reka iki gitondo utunge icumu kuri yawe, itsindwe, winjire mu gihugu, winjire mu masezerano. Dufatanye gusenga, utunge icumu kuri kandi nturekera, ukomeze utunge icumu kuri reka dusenge Imana. Mana yacu, turagushimiye, tuguhaye icyubahiro. Ufite sitarateji nyinshi zo kudutsindishiriza urugamba rwose ruri imbere yacu. Ufite uburyo bwinshi wakoresha tugatsinda mu izina rya Yesu. Ariko hari ubwo wadushiriyeho bwo gusenga. Ijambo ryawe riratubwira ngo dusenge iteka, kandi ngo dusenge mu buryo bwose bwo gusenga. Natwe muri iki gitondo turimo dusenga, dusengera kuri iki gicaniro, turatunga icumu kuri mu izina rya Yesu. Bene data bari aha, hari ziri imbere yawe, zarabatsinze umwaka ushize. Nibyo baratsinzwe, nibyo hari aho batsinzwe mu izina rya Yesu, ariko muri iki gitondo ongera basubizemo imbaraga, nibasubizwemo imbaraga uko wabyukije Yoshuwa, ukamubwira ngo nabyuke, nava aho aryamye, natunga icumu kuri nagira icyo akora, yo kuryama, yo kurebera mu izina rya Yesu. Niko nsenze mwana kuri bene data mu izina rya Yesu. Haleluya! Baryamye, barambitse, babivuyemo, ndasenze muri iki gitondo ngo basubizemo imbaraga mu izina rya Yesu. Bongere bahaguruke, bongere basenge, iri imbere yabo itsindwe mu buzima bwabo mu izina rya Kristo w'i Nazareti. Haleluya! Ijambo ryawe ryatubwiye ngo agitunga icumu kuri abari mu gico bahagurukiye rimwe. Haleluya! Ijambo ryaratubwira ngo abamarayika mwami ni abakozi bo kudukorera, abo bashinzwe kudukorera muri iki gitondo. Mwami turasenze, tugitunga icumu kuri mu izina rya Yesu. Ingabo zihagurukire rimwe, zitsinde uyu mudugudu mu izina rya Yesu. Uburwayi buveho mu izina rya Yesu, ubukene bwimuke mu izina rya Yesu, uku gutsindwa kwimuke
bihinduke mu izina rya Yesu, ibi bihombo biveho mu izina rya Yesu, kukwiganyira kuveho mu izina rya Yesu. Turasenze mwa ngo ayi itsindwe, abari mu gico bayigwe gitumo mu izina rya Yesu. Ohereza ingabo mwa ziturwanirire mu izina rya Yesu, uru rugamba rutsindwe mu izina rya Yesu, ayitsindwe. Twinjire mu masezerano, twinjire mu mahoro, twinjire mwami mu gihugu cyasezerano, twinjire i Kanani mu izina rya Yesu, twinjire ahari ibiryo, twinjire mwami ahari amahoro, twinjire mwami mu izina rya Yesu. Mwami Imana, tuve mu butindi, tuve mu bukene mu izina rya Yesu. Abana bacu Mwami Imana bakiriye amahoro, bakiriye gutsinda abaswa mu izina rya Yesu. Turasenze ngo ubwenge bwabo bugaruke. Turatunga icumu kuri uru rubyaro rwigira nabi, turatunga icumu ngo ruhindukire mu izina rya Yesu. Turatunga icumu ku bushomeri mu izina rya Yesu. Turatunga icumu mu izina rya Kristo w'i Nazareti. Haleluya. Reka iki gitondo mwami ingabo zibyukire rimwe kandi zirwane, zitsindwe, natwe zitsinde. Natwe ntiturambirwa, dukomeje gutunga icumu kuri ayi iri mu miryango yacu mu izina rya Yesu, iri mu gihugu, iri mu bihugu byacu. Turatunga icumu mu bihugu birimo intambara mu izina rya Yesu, ngo intambara ziceceke, aya maraso ameneka. Turatunga icumu mu izina rya Yesu. Haleluya, haleluya. Urakoze Yesu. Reka iki gitondo wohereza ingabo mwa ziturwanirire mu izina rya Yesu. Amen, amen. Yesu ashimwe. Imana ibahe umugisha, Imana ibagirire neza. Komeza utunge icumu, nturekere aho. Komeza usenge, komeze wumvire Imana ikikubwira gukora. Haleluya. Yesu abahe umugisha, mugire umunsi mwiza, kandi imirimo yanyu Imana ihe umugisha. Imirimo mukoresha amaboko yanyu Imana ibagirire neza muri byose. Amen, amen. Shalom. Amen, amen. Shalom, shalom. Murakoze cyane.